Unilak ijambo ry'impine riri mu rurimi rw'icyongereza risobanuye University of Lay Adventist of Kigali. Tugenekereje mu Kinyarwanda risobanuye kaminuza y'Abalayiki b'Adventiste ya Kigali. Iyi kaminuza ni kaminuza ifite ibiro bikuru mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera. Unilak kandi ikaba ari kaminuza yubatswe ku buso busaga hegitari 10, ikaba ikura umunsi ku munsi kuko kugeza ubu yamaze kugaba amashami hirya no hino mu gihugu, nko mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo ndetse no mu karere ka Rwamagana ni mu ntara y'Iburasirazuba rw'u Rwanda. Uyu munsi kandi iyi kaminuza iri kwiziza isabukuru imyaka 25 imaze ibayeho, kuko yashinzwe mu mwaka w'1997, ikaba ifite ibigo byinshi ariko bimwe muri byo nibyo tugiye kugarukaho muri rusange muri cyegeranye. Urugendo rutoroshye rwo kubaka iyi kaminuza reka turuhere hagati y'imyaka y'1980 ndetse umwaka w'1990, ubwo igitekerezo cy'ababyeyi b'abakorera bushake b'Adventiste bikiraga hamwe biyemeza kubaka ibigo by'amashuri abanza n'ayisumbuye agendera ku mahame ya kidivantiste. Maze bavuga ko ubwo aba banyeshuri bazajya barangiza kwiga muri ibigo by'amashuri yisumbuye bagomba kubona kaminuza itanga uburezi bwiza bagomba kubigishirizamo, nuko bagira igitekerezo cyo gushyiraho kaminuza ya Unilak. Bibutse ko uyu muryango bawise Fapadea. Uyu muryango kandi ukaba ugizwe n'ibigo by'amashuri yisumbuye n'abanza, bimwe muri byo navuga nka ESAPAG, APASE, APARPE, APAD, ASPEJ, ESCAF, APARUDE, APADEM, APADENYA, APAYEDE. Mu rugamba rukomeye rwo kubaka no gutangiza iyi kaminuza ya Unilak mu Rwanda mu mwaka w'1997, ngo nibyari byoroshye habe na gato. Ndetse nibari bazi ko kaminuza ubwayo yatangiranye abanyeshuri 30 gusa, yageze ubwo iba ubukombe uyu munsi, nk'uko bitangazwa na muzehe Pastor Ezra Mpyisi, umwe mu batangije iyi kaminuza. Baranyimura ngaruka mu Rwanda muri 1996 hagati, nta modoka bari bafite, nanjye nayo nari mfite, cyantwaye amezi 6 njarajara muri ministeri. Nuko njyayo najarajaye muri ministeri ngenza amaguru iyi kaminuza mureba yavunnye abantu amezi 6 bataranyemerera. Nta mashuri yari ariho nk'iryo, ni ikintu gishya muri leta, nabo birabakomerera gupfa kwemera. Bintwara amezi 6. Amezi 6 ashize bati turakwemereye mutangire, ariko ishuri ntiryemewe ngo ribarwe mu mashuri wemerewe gutangira, tukareba uko mukora, twamara kureba uko mukora tukazakurikizaho kwemera ishuri. Ntitwemere icyo tutarebye. Baremeye, nta shuri dufite ryo kwigishirizamo, nta kibanza dufite. Tutangira dukodesha, wabanje kuducumbikira mu icumbi ni John Kanimba aducumbikiriwe tukahigishiriza abanyeshuri bangahe, twatangije 30, bukeye baba 60. Mu macumbi aho dukodesha, aho ducumbika, twigeze gucumbika hariya muri apade bakigisha mu gitondo mu mashuri yabo bubatse, abanyeshuri Imana ikabazana bajyamo. Ntirashirazamuka igira abanyeshuri 100 baba 200 baba 1000. Mu mbaraga nyinshi ndetse no gushyira hamwe kw'abayobozi ba kaminuza ya Unilak muri rusange, nibyo byazamuye kaminuza bivana mu mwaka w'1997 bigeza uyu munsi yizihiza isabukuru y'imyaka 25 imaze itanga uburezi n'uburere bishingiye ku ndangagaciro za Gikristo. Ubu twizihiza imyaka 25 ni kaminuza ihagaze neza. Kaminuza ifite campus 3 zifite amazi ahagije kandi meza, zifite ibikoresho bikwiriye, kandi buri mwaka ni kugenda yiyungura ari mu barimu bazana diplome zisumbuye n'ibindi byose. Twishimira rero ko kaminuza yacu igenda itera imbere, ndetse umugambi wa mbere twawugezeho neza ko Abanyarwanda babonye aho bigira baminuriza amashuri makuru. Twatangiye n'icyiciro cya kabiri, ubu muri porogaramu zose dufite hari n'icyiciro cya gatatu cya masters.
ifite abakozi kaminuza ifite abakozi bahagije kandi bagiye bazamuka mu rwego rwabo tugitangira wasangaga higanjemo abarangije icyiciro cya mbere n'icyakabiri ariko ubu ngubu ufite degree ntoya ni masters kaminuza agiye yaguka yagura n'umubano n'ibindi bihugu ubu tumaze kugira abarenga 20 babonye buruse za masters ndetse na PhD biturutse mu umwana mwiza dufite na kaminuza zo mu Bushinwa ndetse n'ahandi buri mwaka hasohoka abanyeshuri hagati ya 500 n'igihumbi ndetse n'igihe kirenga n'umusaruro mwiza twishimira muri imyaka 25 tumaze ubuyobozi bw'iyi kaminuza kandi buvuga ko butewe ishema n'uko iyi kaminuza yamaze kugera ku mugambi wayo ndetse bakaba batewe ishema n'uko bakomeje kwaguka muri rusange kugeza ubwo bamaze kwakira abanyeshuri benshi b'abanyamahanga baje kwigamo icyo twishimira kandi kiduteye ishema n'uko iyi kaminuza imaze gusohora abanyeshuri b'abahungu b'abakobwa batari bakeye icyakabiri kidutera ishema tukishima abatangije iyi kaminuza n'iyi miryango abayoboye bakaba bishima banezerewe nuko yaguye n'amarembo ntabwo ikiri Kigali gusa ahubwo dufite ishami rimeze neza I Nyanza dufite irindi ishami I Rwamagana mu buvazuba bw'u Rwanda abana baturukaga mu buvazuba tubakirirwa baruha bazi Kigali ahubwo bajya I Rwamagana bakayigira abaturukaga mu majyepfo kugenda ndetse ukageza n'I Burundi bigira Inyanza bitari ibyo byonyine rero ikindi kiduteye ishema kurenza byose nuko kaminuza yacu ubu ngubu ni kaminuza itigisha abana b'u Rwanda gusa ahubwo n'abaturutse hirya hino mu bihugu bidukikije nabo baza kuhigira ku buryo dufite abaturutse hirya hino mu bihugu bitari bimwe ibihugu birenze 11 bifite abanyeshuri bigira muri Unilak iryo rikaba ari ishema rero kuko ntizwi I Rwanda gusa ahubwo yarenze imbibi z'u Rwanda no hirya no hino barayizi Professeur Ngamije Jean umuyobozi wa kaminuza Unilak hari ubutumwa agenera buri wese by'umwihariko abagize uruhare mu gushyiraho iyi kaminuza muri rusange muri iki gihe twizihiza imyaka 25 kaminuza ya Unilak imaze turishimira iyo myaka kuyuzuza n'ikintu kiba kitoroshye mu buzima bwa institution ndetse no mu miryango umuryango uje imyaka 25 umuntu ku giti cye n'imyaka myinshi twishimira uyu munsi tubagira ngo tubonereho no gushimira abadufashije muri urwo rugendo turashima Imana cyane kuko Imana niyo yatubereye umuyobozi mu byo twagezeho byose ikwiriye gushimwa no guhabwa icyubahiro tugashimira leta yacu leta yaduhaye urubuga dukoreramo umutekano ibikorwa remezo n'inama nyinshi binyuze muri Minisiteri y'uburezi cyane cyane mu kigo cy'igihugu gishinzwe amashuri makuru HEC urugendo rwose rero ntitwari kurushobora HEC idahari n'inama zayo badukosora badufasha gukomeza gutera imbere uyu munsi turabashima cyane ntitwakwibagirwa abashinze iyi kaminuza ababyeyi bavuye mu bigo bitandukanye by'amashuri y'ababyeyi b'Adventiste ku gitekerezo kiza bagize ndetse bakagishyira mu bikorwa iyi myaka 25 rero twishimira nibo tuyikesha reka mbureho no gushima abakozi ba kaminuza mu nzego zose umurava bakoranye kugira ngo tugere ku ntego za kaminuza kandi n'ubu tukaba dukataje tugira ngo tugere no ku bindi byinshi tutarageraho
hari abaterankunga batandukanye bakomeje kutuba hafi nawe uyu munsi turabashima cyane hari amabanki yagiye adufasha mu buryo butandukanye n'ibindi bigo tugashima kandi na za kaminuza dufatanya arizo mu Rwanda n'izo mu mahanga kuko intambwe duteye kuzuza imyaka 25 tugeze ku bikorwa bishimishije nk'ibyo tumaze kugeraho nabo babigizemo uruhare tukaba tubashima cyane tugana ku musozo w'ikigeranyo reka mbashimire cyane mwese bibitse kandi ko ushaka kumenya byinshi kuri no kaminuza Unilak wasura website yabo ariyo www.unilak.ac.rw cyangwa se ugamagara kuri nimero 0782 68 635 63 cyangwa se ugasura social media zabo zitandukanye Facebook Instagram ndetse na Twitter ndabashimiye dukomeza kwifuriza isabukuru nziza Unilak ndetse n'abakozi bose bayikoramo y'imyaka 25 imaze iriho kandi mukomeze kugira ibihe byiza